to allow ourselves to recognize what the problem is. We have to be willing to recognize the pain and willing to let God show us where it's coming from. Tugomba kuba twiteguye kwemera kumenya ububabare byaduteye kandi tukasaba n'Imana twemera Imana kutwereka aho byakomotse. And so the Holy Spirit might show you that actually your hindrance to healing is that you're not really ready to let God show you what the problem is. Mwuka wera ashobora kukwereka ko mu by'ukuri inzitizi ufite zo gukira kwawe ari uko utemerera Imana kukwereka aho icyo kibazo cyaturutse cyangwa ubwo bubabare bwaturutse. So we need to ask the Lord for help to be ready to face the memories, to face the pain or the sadness or whatever might come up in our hearts. Tugomba rero gusaba Imana cyangwa gusaba Imana imbaraga z'uko tuyemerera kwitwereka aho ikibazo twagize igikomere twagize cyakomotse tukemera kongera guhangana cyangwa kureba amaso ku maso ubwo bubabare twagize. And it's possible that subconsciously we are avoiding healing because we don't want to face the pain. Birashoboka ko rimwe na rimwe twanga gukira cyangwa twibyizayo gukira kubera ko tutiteguye kongera guhangana So one of the ways to start this is by giving God lordship of your emotions. Intambwe ya mbere yuko twinjira muri iki kihe gukira nuko twemerera duha Yesu ubutware ku buzima bwacu. That means being willing to pray and say, Jesus, come and be the king over my emotions and the way that I express them. Ugasenga uvuga uti Yesu ndakwemerera kuza ukaba umwami n'umutware w'amarangamutima yanjye. Can you trust God Ese wakwizera Imana that if he wants to bring up something in your heart that you've buried, that he will take care of you in that process? Ko Imana niba ishaka gukiza ikintu mu buzima bwawe ishobora no kwirengera ingaruka zose zakubaho mu buzima bwawe. Are you willing to give him the responsibility? Ese wemeye kumuharira izo nshingano? That you don't have to try and remind yourself of something. Ukaba utagomba kwiyibutsa ikintu wowe ku giti cyawe nk'aho ari wowe ukirengeye. You also don't have to bury something or keep hiding something that's trying to come up in your heart or in your mind. Nanone ukaba utagomba kugira icyo uhisha cyangwa utsikamira kiwo kigerageza kugaragara mu buzima bwawe wowe ngo ugitsikamire ugicecekeshe. But you can just say, Lord, if this is something you want to deal with, then I give it to you. Ukavuga uti Mwami niba iki kintu ari cyo ushaka gukoraho ndakiguhariye nigushyize mu biganza. I give you the lordship of my emotions. Muhaye ubwami muhaye gutegeka kuyobora amarangamutima yanjye. If that's a difficult thing to do, niba icyo kintu kikiri ikintu gikomeye cyangwa kikugoye gukora, if you find yourself struggling to surrender your emotions to God, niba uriho wisanga bikugoye kugira ngo uharire Imana amarangamutima yawe, then consider that you might need to pray and ask God to show you your beliefs about him. Ukwiye rero kongera gusubira inyuma ugasenga ukabaza Imana ugasobanukirwa n'iki wizera ku Mana. Maybe it's hard to surrender your emotions to God because you're afraid of his reaction. Aharaho uri buranga guharira Imana amarangamutima yawe kubera ko mu byo wizera uratinya uko Imana iri bifate cyangwa uko Imana ifata ibyemezo. Maybe it's hard to trust God with your emotions because you think he might be angry at you. Cyangwa se uri uranga guharira Imana kubera ko mu byo wizera wumva Imana iri kukurakarire nuyiharira amarangamutima yawe. Or you think he might look down on you for feeling hurt or feeling sad. Cyangwa se iri bukurebere igusuzugura kwihorere kubera ko wababaye kuri ibyo biho bikubabaza. Lies about God, things you believe about him, can prevent you from trusting him. Ibinyoma wizera ku Mana cyangwa uburyo wiringira Imana ibyo uzi ku Mana bishobora guhagarika kuba inzitizi
zo gukira kwawe. So if you struggle to surrender your emotions to God, ask him to show you why. Niba uri urwana no kuharira Imana, kurekurira Imana amarangamutima yawe, saba Imana uyibaze uti ni impamvu ki ibi biriho biba. You can be honest with God. Ushobora kubera umunyakuri Imana. Lord, I'm struggling to trust you with my emotions. Uti Imana ndiho ndarwana, biracyananiye kukwizera n'amarangamutima yawe ingengo nyabuhe. Lord, please show me why. Mana nyereka kubera iki ibi biriho biba. Help me to understand. Mfasha mbisobanukirwe. Another thing that's essential in this journey of healing is forgiveness. Ikindi kintu cy'ingenzi cyane muri urugendo rwo gukira ni ukubabarira. We have to forgive others. Tugomba kubabarira abandi. I'm not going to go into a lot of detail right now because we had a full course on the issue of forgiveness. Ntabwo ibi ndi bubijyemo cyane kubera ko twagize inyigisho irambuye ku kubabarira. But we need to release those who have offended us. Ariko cy'ingenzi dukwiye kurekura abo batubabaje. We need to release the people who have wronged us. Tugomba kubabarira, kurekura abo bantu batugiriye nabi. Surrender them to God. Barekurira Imana. Release your right to get even, to take revenge. Rekura ubwo ibyo wita uburenganzira bwawe butuma ushaka kwihorera, birekurira Imana. And trust God that he is a righteous judge. Wizere Imana ko ari umucamanza w'ukuri. And that he's a better judge than you are. Kandi ni umucamanza urenze waca imanza neza kukurenza. It's not the same as trying to force yourself to forget. Ntabwo ari uri bugerageza kwibagirwa ibyabaye. It's not the same as saying, oh, it doesn't really matter. Ntabwo ari kwa kundi ugomba kuvuga ngo erega nta nicyo bitwaye. No, it's saying this does matter, but I give it to God and I release this person from any debt towards me. Ahubwo biravuga ngo nibyo nababaye, nibyo n'iby'ingenzi kubyibuka, ariko ndabirekurira Imana. But another step towards healing is dealing with our own sin. Iyindi ntambwe ni ukugira icyo ureba ku byaha byawe, kugira icyo ukora ku byaha byawe. Maybe during the teaching today, you recognized some sinful reactions that you've had. Ahari aho mu nyigisho z'uyu munsi waje kwisanga umenya ibikorwa ibyaha wagize mu gihe wari wakomeretse. Maybe you recognized a defense mechanism, anger or frustration, impatience. Ahari aho wamenye umujinya byaguteye, wamenye kwirwanaho, kwirengera, ushaka kugira ngo kubera ibikomere ugacumura. Maybe you recognized a behavior cycle in your life, like rejection, where you isolate yourself and push other people away. Ahari aho wisanze waje kumenya ukuntu wigizayo abantu, ugashyiraho inzitizi, ugashyiraho inkuta, ukigizayo abantu cyangwa ukishyira ku ruhande kugira ngo udahura n'ibindi bikomere. It's very difficult to find healing until you let these things go and repent of them. Biragoye kugira ngo wakire gukira kuzuye utararekura bino bintu ngo bigende. So we need to repent of these sinful things. Dukwiye rero kwihana kuri ibi bintu kuri ibi byaha cyangwa kuri ibi bikorwa bitari byiza. And mostly this sin comes from trying to solve the problem on our own without God's help. Kenshi cyane rero ibi byaha tunabikora iyo tugerageza gukemura ikibazo tudasabye Imana kubidufashamo. Remember that being hurt is not a sin. Ibuka ko kubabara ntabwo bivuze gucumura. Feeling sad, even feeling angry is not a sin. Kubabara cyangwa no kurakara ntabwo ubwabyo bivuze ngo ni icyaha wakoze. The sin comes in our reaction, the way that we try to protect ourselves from those feelings. Ahubwo icyaha kiza iyo tugeza gutwikira cyangwa guhunga cyangwa gukora kuri icyo cyatubayeho. So you don't need to repent for being hurt, but you need to repent if you've held unforgiveness or if you've hurt other people in the process. Ntabwo rero ubu tuvuga ngo wihane ko wababaye, ko warakaye, ahubwo turavuga ngo wihane ko watumwe, ko wanze kubabarira abaguteye, abakubabaje. Okay, so if you're able to do those things and you feel free in your heart with God,
niba ibyo washoboye kubikora kandi ukumva ubohoyetse imbere y'Imana, then it's time to give your pain to God. ni akanya mwaka rero duhe umubabaro wacu Imana, nihari uwo mubabaro. You've allowed him to remind you of the things he wants to deal with. Wayisabye kukwibutsa ibyo Imana ishaka gukora mu buzima bwawe. You've given him lordship over your emotions. Wayihaye ubutware n'ubwami mu buzima bwawe, mu marangamutima yawe. You've made the choice to forgive those who wronged you. Wamaze gufata umwanzuro n'icyemezo cyo kubabarira abo bakuzengurutse cyangwa bagukomerekeje. And you've repented for the way that you've hurt others, for your own sin. Wanamaze gusaba imbabazi ku byaha byawe bwite wakoze. You're in a place to really pour out your hurt to God. Uri mu mwanya wo gusuka umutima wawe imbere y'Imana. Remember, Lambert talked about our emotional cup. Turibuka ko Lambert yavuze ko ku gikombe cyacu cy'amarangamutima, that as things happen to us in life, our cup fills up with pain, with difficult memories. Avuga ukuntu mu buzima bwacu, uko ubuzima bwacu bugenda duhura n'ibintu bitandukanye, igikombe cy'amarangamutima yacu kigenda gisukwamo cyongerwamo ibintu bitandukanye. And many of us just try to keep it covered, to keep it hidden. Benshi muri twe tukagerageza gupfukirana icyo gikombe cyacu. We push it down as far as it will go. Tukagitsikamira, tukagicecekesha uko ubuzima bugenda. But often what happens is in our sin, rero imbere uko biza kugenda, in moments when we don't plan, these emotions spill over onto other people around us. iyo tutagikozeho rero uko kigenda dusukamo twongeramo kiragera aho kigaturika kikameneka ku bantu batwegereye bari kumwe natwe. It comes up and harms other people even when we don't intend for it to. Icya gikombe kiruzura kigaturika kikameneka ku bandi kikagira ingaruka ku batwizengurutse tutanabiteguye. So what do we do with this? What do we do with our emotions? Ese ni iki dukwiye gukora kuri icyo gikombe cy'amarangamutima yacu? The Bible encourages us to deal with our emotions as soon as we can. Bibiliya idutera inkunga kugira icyo dukora ku marangamutima yacu vuba byihuse cyane. Remember that Ephesians 4 says, don't let the sun go down while you're still angry. Mwibuke ko mu Efeso hatubwira ngo nturinde ko izuba rirenga ugifite uburakari. The Bible is encouraging us not to hold on to those difficult emotions. Bibiliya idutera inkunga kudakundira ibyo bihe bigoye mu marangamutima yacu. And if we look at Philippians chapter 4, iyo turebye ku Bafilipi 4, we read in verses 6 through 8. Kuva ku murongo wa 6 kugera ku wa 8. The Bible encourages us in any prayer request that we have. Bibiliya idutera inkunga ngo muri cyifuzo cyose dufite. It says, in every situation, mu gihe cyose, with prayer and with petition, ngo tujye tukingingira kandi tugisabira, and even with thanksgiving. kandi no mu mashimwe tubishimira. But it says, present your request to God. Ngo ibyo byose mubigaragaze mubizane imbere y'Imana. Bring what's in your heart to God. Zana ibiri mu mutima wawe imbere y'Imana. Bring the truth of what's in your heart and give it to God. Zana ukuri kuri mu mutima wawe ukuzanira Imana imbere yayo. The safe and appropriate place to deal with our emotions is in the presence of God. Ahantu hari umutekano dukwiye kuzana amarangamutima yacu no kumena umutima wacu ni imbere y'Imana, ni kubaho kw'Imana. Because we don't need to hide our emotions there. Kuko aho ngaho ntabwo tujya dukenera guhisha amarangamutima yacu. We don't need to be concerned that our emotions might hurt God or offend him. Nta nubwo dukwiye kugira impungenge ngo ase amarangamutima yanjye ninyamena akabambaza Imana cyangwa akayikomeretsa. With him, we can be safe to pour out our hearts. Imbere y'Imana tuba dufite umutekano usesuye kumena ya marangamutima yacu yose. We can take this emotional cup Reka dufate icyo gikombe nk'amarangamutima yacu, and we can bring it to God and we can pour it out. tukakizana imbere y'Imana tugasuka bya bindi byose byarimo.
as we empty our hearts before God, uko tugenda dusuka tumena tuvigura amarangamutima yacu imbere y'Imana, God's heart is so big, he can handle all of our feelings. Imana yo yiteguye kukwakira uko twiyumva, imyifato yacu n'uko twiyumva. He will never be overwhelmed by our pain. Ntabwo we azatungurwa cyangwa ngo atangazwe no kubabara kwacu n'akababaro dufite. With tears, with honesty, we can empty our hearts before God. Turi mu marira tubabaye cyane, nibo imbere y'Imana dukwiye kuvigura, kumena tugasuka ibiri mu marangamutima yacu. And he can receive it, he can carry it for us. Kandi yiteguye kubyakira, yiteguye kutwitaho. Isaiah 53, Yesaya 53, it tells us that when Jesus was on the cross, that he carried our grief and our sorrow. aratubwira ngo Yesu ari ku musaraba yikoreye umubabaro wacu n'ibicumuro byacu. He doesn't ask us to carry it alone. Ntabwo adusaba kubyikorera twenyine. He's a safe place for us to pour out our hearts. Niho hantu hatekanye, hafite umutekano kumena gusuka imitima yacu. Maybe that's difficult to do. Ahari ibyo biranagoye kubikora. Maybe you come to God with this cup and nothing happens. Cyangwa se uracyaza imbere y'Imana na cya gikombe cyawe gipfukiranye cyuzuye ukumva nta cyabaye. You try to speak and you don't know what words to say. Ukagerageza kuvuga ukumva nta magambo unafite akwiye yo kuvuga. You know that the emotions are there, but when you speak it you don't feel anything. Urabizi ko amarangamutima araho arayarakomeretsa aruzuriranye, ariko wavuga ukumva nta kiriho gikoreka. Or maybe you start to speak and it's too overwhelming even just to deal with. Cyangwa se wanabumbura akanwa kugira ngo ugire icyo uvuga ukumva ni ibintu biremereye bikomeye cyane udafite naho wahera ubisobanura. I want to encourage you that there are many ways to pour out your heart to God. Ndagira ngo mutere inkunga ngo hari uburyo bwinshi bwo gusuka umutima wawe imbere y'Imana. When simply speaking in prayer is too difficult or isn't working, you can try something else. Niba gusenga kubivuga mu isengesho no kubigira Imana birakugoye nta nicyo biriho bifasha, hari ubundi buryo. Maybe simply writing it down instead of using your spoken word will help. Ahari aho nutangira noneho kubyandika, ufata urupapuro ubyandike, biraza kugufasha kuruta kubivugisha akanwa kawe. Maybe you even want to take what you write and tear it up before God. Cyangwa se nurangiza kwandika urabyandika, nurangiza ucagagure ahandi wabyanditse imbere y'Imana. Maybe you need to sing. Cyangwa se wenda hari ukeneye kubisohora mu ndirimbo uvuga uririmba. Maybe you need to go for a run or do some exercise. Cyangwa se hari ukeneye ko wakora wabisohora mu buryo bwo gukora na siporo cyangwa gukora exercise runaka cyangwa wiruka. And allow the movement of your body to express a release of how you're feeling. Ukareka umubiri wawe ugakora ibintu bituma ibiri imbere bisohoka bigasohokera muri ibyo bikorwa uri gukoresha umubiri wawe. Maybe you need to draw, take a pencil or a pen and just write on the paper any way that comes out. Aharaho ukeneye gufata ikaramu cyangwa n'urupapuro ugashushanya ugakora igishushanyo uko wumva ushaka kubikora. Maybe dancing. Aharaho wanabyina, wajya ahantu ukabyina. There are so many ways to express our hearts to God. Hari uburyo bwinshi dusohora tugaragaza umutima wacu, dusohora umutima wacu imbere y'Imana. We can do it with an attitude of prayer, an attitude of bringing it to God. Dushobora kubikora mu buryo bwo gusenga tukazana umutima wacu imbere y'Imana. And many people find that dancing or singing is an easier way to connect to their emotions and bring them to God than just simply speaking. Abantu benshi, hari abantu bamwe basanga byoroshye mu gihe cyo kubyina no kuririmba aribwo buryo bisanzura birekurira Imana bakazana amarangamutima yabo imbere y'Imana. You don't have to. If you can simply pray and you can feel your heart being poured out to God, that is just fine. You can do it the simple way. Niba biriya byo kubyina bigoranye ntabwo ari ikibazo, wowe wenda ahari ikikoroheye mu kuza usenga utuje imbere yayo ugasenga ariko ukavuga iri mu mutima wawe. But it's important to pour this out to God, and not just one time. Ariko ni ingenzi gusuka ibiri mu marangamutima yawe imbere y'Imana kandi atari bimwe gusa. But any time that we've had a difficult experience. Ariko buri gihe wumva
wagize ibintu biremereye mu mutima wawe, take time then in your prayer time that day or at the end of the week and just express what's happened to God. fata umwanya umunsi usoza cyangwa se icyumweru gisoza, uzane ibyo ngibyo uko wiyumvishije ibiri mu marangamutima yawe usuka imbere y'Imana. And as you empty your heart, as you pour this out to God, uko uzarushaho gusuka umutima wawe imbere y'Imana ukuramo ibirimo, you're creating space inside of you to receive his healing. urimo urakeya cyangwa urimo urarema umwanya urimo ubusa kugira ngo Imana imwuzuze gukira kwawe. As you choose to trust God uhitamo ukwizera Imana and not just trust what you've experienced in the world, atari uko wizera ahubwo binyuze mu byo umaze kunyuramo inararibonye ubonye mu isi, but trust what God says. ahubwo wizera icyo Imana ivuga. Open your heart to receive his peace and his love in place of this pain. ufungura umutima wawe kwakira amahoro, umunezero no gukira kwayo kuri wowe. Allow him to fill you. mwemerere agire ibyo akuzuza. And you can even pray, Father, as I pour out this pain to you, ushobora no gusenga ngo data uko nsukuye umubabaro imbere yawe, I receive your love, your healing, and your peace in my heart. ndakira gukira kwawe, amahoro yawe, umunezero mu mutima wanjye. Let's take a moment to pray together. reka dufate akanya gato dusengane. I hope that throughout this day you've had time to think about how this might apply to you. ndizera ko uyu munsi kuba twawutangira wafashe umwanya wo kugira ngo utekereze urebe ibintu uyu munsi ukwiye kujyana imbere y'Imana. Maybe as you were looking at the timeline, uri ureba kuri uru rutonde rwagufashije, maybe you remembered something that you realize you really need to bring to God. ahari aho wagize icyo wibuka ukwiye kuzana imbere y'Imana. Maybe during another session you've recognized there's a place where there's pain in your life or something that needs healing. cyangwa se mu nyigisho zagiye zikurikirana hari aho wisanze ubona hari aho ukeneye gukira kw'Imana. I'm going to ask for a prayer to be put up on the screen for us to look at together. ndagira ngo turebe isengesho tugiye gushyira kuri screen zanyu kugira ngo dufatanye kubisenga. But remember, this is just an example. ibuka uru ni urugero tuguha gusa rugufasha. It's not something you need to memorize. ntabwo ari ibintu ukwiye gufata mu mutwe ukajya ubisubiramo uti ibi nibyo bikora. But it's something that we can pray now together if you feel ready to agree with it. ni ibintu rero tugusaba ngo wenda wafatanya natwe kubisenga niba wumva wizeye kandi witeguye kubikora. If you can look at these words or listen to these words and feel ready to agree with them in your heart, ushoboye gusoma aya magambo ukayatekerezaho ukumva uremeranya nayo mu mutima wawe, then I encourage you to pray this prayer along with us now. ndagutera inkunga ngo usenge rino sengesho tubisengane. It says this: dore uko bivuga. Father God, I thank you for my emotions. data ndagushimira kubw'amarangamutima yanjye. I confess that I've not always recognized or fully accepted my emotions. ndatura ko atari buri gihe nemeye cyangwa nakiriye burundu amarangamutima yanjye cyangwa ngo Or properly understood their place in how you made me. cyangwa ngo nsobanukirwe umwanya wayo n'uwo wandemeye kuba we. I confess that I have not expressed my emotions correctly, Lord. ndatura ko nagaragaje amarangamutima yanjye mu buryo bukwiriye. And let's look at the next slide. Lord, I have ignored them, I have pushed them down, or I have allowed them uncontrolled reign in my life. narayatsikamiye ndayirengagiza cyangwa nyemerera kunegeka uko yiboneye. As a result, I have caused hurt to others. ibyo byatumye nkomeretsa abandi. I repent of doing this and ask you to forgive me. ndihanye kuba narakoze ibi kandi ngusabye imbabazi umbabarire.
I ask you now, Father, to help me express my emotions and buried feelings in godly ways. none ndagusaba data ngo umfashe kugaragaza mu buryo bukwiye amarangamutima yanjye n'ibyiyumviro nashinguye. I repent of exercising ungodly control over my emotions. Ndihana ko nakoresheje kugenga amarangamutima yanjye nabi. And I put the release of my emotional pain and anger under your control, Lord. Kandi ndashira mu biganza byawe kugaragazwa k'umubabaro w'amarangamutima yanjye y'umubabaro n'uburakari. I choose to face the hurt and pain Bisemo guhangana n'umubabaro n'agahinda no guha and give you permission to bring your healing into these areas of my life. no kuguha uburenganzira bwo kuzana gukira mu bice by'ubuzima bwanjye. I ask these things in the name of Jesus. Ibi bisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. I want to pray for you now, just briefly, Ndagira ngo musengere isengesho rigufi. and we will also take a little time after this to answer some questions. Nyuma y'aha ngaha turaza kwinjira mu cyiciro cy'ibibazo ndetse n'ibisubizo. But first, I just encourage you to stay in that mode of receiving healing from God as I pray for you. Ariko muri aka kanya nsenga ndagira ngo ukomeze muri iyo posisiyo cyangwa muri uwo mwanya wo kwakira gukira guturuka ku Mana. Father, I pray for each one who is attending this course today. Data ndasengera buri umwe wese uyu munsi wize ino nyigisho. Father, I pray that you would touch their hearts now. Data ndasaba ngo ukore ku mitima yabo aka kanya. Where there has been buried pain and sadness, Aho bari barashinguye umubabaro ndetse n'agahinda. I pray, Lord, that you would help them to reach a place of trusting you, Ndasenga ngo data ubateze ku rugero rwo kwizera. that you would empower them to release their emotions to you, Lord, Kugira ngo ubashoboze gusuka amarangamutima yabo imbere yawe Mana. and to find your peace. Kandi babone amahoro yawe. Lord, I pray for each heart that is listening now, Data ndasengera buri mutima uteze amatwi kano kanya. that you would gently touch them, Kugira ngo data urambure ikiganza cyawe ukore ku buri umwe wese. give them the courage and the hope to release their pain to you. Batera inkunga ndetse ubahe ibyiringiro by'uko basuka amarangamutima yabo imbere yawe. That whatever the world has taught them about trust, Kugira ngo buri kintu cyose isi yaba yarababwiye bijyanye no kwizera. I pray for a revelation that you are trustworthy, Reka mwami wowe ubahishurire kwizera icyo ari cyo. and that they can release their hearts to you, Kugira ngo barekurire amarangamutima yabo imbere yawe. that they can release those who have hurt them into the freedom of forgiveness, Kugira ngo barekurire abo bababaje babakomerekeje imbere y'imbabazi zawe. and that they can trust you to release your own healing in their lives. Kandi bakwizere bakwiringire ko ushobora kumanurira ubuzima bwabo. I pray, Lord, that you would touch their hearts now, Data ndasenga ngo ukore ku mitima yabo nonaha. and in your timing in the future as well, Kandi no mu gihe gikwiriye ndetse no mu gihe kizaza mwami. bringing healing to each area of their heart and mind that needs a touch from you. Reka uzane gukira ku buri ngingo buri gice cy'umubiri wabo cy'ibitekerezo byabo bakeneye gukira. I pray that you would give each one the courage to face these things, Ndasengera buri umwe wese ngo yakire inkunga ngire gushyira amanga ko kwakira ibirimo biba mu buzima bwe. and also the hope and trust that you are a kind and good God, and that you are ready and waiting to heal them. Kandi bakire amahoro n'ibyiringiro kuri Imana y'imbabazi yiteguye kubakiza icyo bababayeho cyose. Lord, we look to you. Mwami duhanze amaso wowe.
Because all we can do is lay all of this down at your feet. icyo twakora nuko ibi byose twabizana ku birenge byawe. It's not something we can do in our own strength, Ntabwo ari ibintu twakora mu mbaraga zacu, but we choose to come to you. ahubwo duhisemo kuza kuri wowe. We choose to trust you, Duhisemo kukwiringira to pour out our hearts to you, Lord, kugira ngo dusuke imitima yacu imbere yawe, and to receive health and life and healing from you. kandi twakire gukira ubuzima buzira umuze n'ibyiringiro kuri wowe. Deep in our hearts, Mu mitima yacu kure himbitse mu mitima yacu, deep in our emotions, mu bwina bw'amarangamutima yacu, we welcome your healing. We welcome your presence, Lord. twakiriye kubaho kwawe no gukira kwawe. We thank you in Jesus' name. Turagushimiye mu izina rya Yesu. Amen. Amen.